komeza koga nimbo hebyiri heresa hano fuse ngwiki heresa noge hakuna fande rero nibyo nakubwiraga ehe ngiye kumara imisi hano umve ibyo bintu bitekereje neza ibyo bitekereje neza njya ntekereza kabije nyagasa ni karabaye tashamba fo gusoya rakaye rebi ni imbohe bafunganye hari ibyo bikabwira ati ibinura mukubikoze abije byo bamugiye cuye amugira ati nuwa mukubikoze bingi nakubwenza gukura hanga sinzi niki yamubwiye ngo mutwongerere kamera kugira ngo turushe gucunga umutekano bashiro kamera umutekano bakomeze kupanura ibyo nakibuze ndaze kubyitaho hakuno afande hano hari ikibazo kandi gikomeye hari ikibazo kirenze ikihe rero hakuno gakweje abinjirano hey bayisa bahurusa wishe umuntu bayisa bahurusa arije afata imbundu rebe fata imbunda kugafasha umuntu twaje hakuno harabandi control room hari byo babonye rebe babonye ka video kuri hasi gutya ni muri control room